Yes, reka kongere tubahe ikaze mwe mukurikirana ibiganiro byacu nangwa se ubuvideo tuja turashiraho. Reka nshimire bara bureba bagakomentinga bagashiraho ibitekerezo byabo cyane cyane bano baherutse gukomentinga ku video mpirutse gupostinga ku Facebook namwe mwakomentinze ku YouTube nangwa mureba ibiganiro byanjye munyure ku YouTube, Facebook, Instagram nangwa TikTok. Reka tubashimire. Yeah, so guno munsi nje kwa ngo twongere tuganire ariko ndibanda ku comments nasomye kubanditse ku kwa iriya yomperutse gukora yone na postinze ku Facebook. Abatanzi amazina ni Augustin nangwa sukanya kura AG. Ubwo keneye kureba nk'ibiganiro dukora ushobora kubisanga kuri Ubuzima TV. Nangwa suka ja kuri TikTok yanje nayo n'Ubuzima TV, Facebook nkoreshaga amazina ga Augustin Hakiza. So nena postinze ividi iri kugamba kubana bashire muri gereza kubwo wenda bamwe bari kurenganywa abandi ngasanga wenda ibyo bari kubashinja bikabahama ariko gasanga community yacu yagiye irihorera nta bintu by'ikeneye kubivugaho nta ishaka kugira ikintu cy'ibigambaho muri make ahangera kwibanda ku group nangwa si abishize hamwe bafashaga abantu ku bibazo baba ahuye nabyo nakungora nezerekeranye no kuba wabuzo wawe bakagufasha gushaka ukuntu bamubika neza. So iyo video ntonda isubira bone nda ku kugamba ku ma comment hari abantu ba comment inze benshi kubera icyo kiganano nagikoze ndi kugamba ku babyeyi ko harimo bagizemo uburangare cyane cyane kudatanga inyigisho ku rubyiruko nangwa si kutaha urubyiruko akanya nangwa abana bibyariye kubigisha amateka so hari habagarutse bari kuvuga ngo twe urubyiruko natwe dufite kwifatiramo tugahaguruka tugakora nangwa si tugashaka ico twakwigezaho which is true. Ibyo ndabyemera 100% ariko nto ndareka kwirengagiza ababyeyi kuko bagifitemo ndacana bivuga baracafitemo uruhare runini cyane cyane mu bintu bimwe bikorwa n'urubyiruko mu makosa gamwe gakorwa n'urubyiruko sometimes ababyeyi bamwe babifitemo uruhare ugiye kureba nk'urubyiruko hano benshi guhera ngo mu myaka yo mfite keka hari abatazi iwabo iyo bava iyo baturutse bakaba baravukiye mu buhungiro nangwa se baravukiye mu gihugu cy'amahanga bagakura bakageza abuzukuru ndetse n'abana ariko batazi iyo bavuye ahubwo ari ukwisanga bakisanga yuko ari abakongomani bakumva izina na bakongomani ariko baje kureba igihugu cyo barimo bakumva atari Kongo bakumva ari Uganda ariko urasanga bamwe bakeya batazi impamvu bavukiye aho bari naho bari gukurira impamvu kibahisanze ugasanga nta bantu bafitemo nakantu nakamwe kamateka impamvu bavuye iwabo impamvu bakuriye mu gihugu cy'abandi ni igiki cy'ibyiza byabazanye muri ico gihugu si ni bibi cy'ibyabakuye iwabo nangwa baje gute unaona. So ugasanga umwana ugasanga nk'umwana arakuze agiye mu mashuri arize nyamara agize ubwenge anararangije ariko nkuko kurangiza nihangane. Yes, hello. All right, thank you. So ugasanga umwana arize arakuze arangije amashuri ariko waje kureba mu bintu yagiye mu mashuri kwiga ugasanga yagiye kwiga kubwo itegeko just kuko umwana uteneje imyaka 11 afite kuja mu mashuri ugasanga abana ni gutyo bagende mu kigare ugasanga umuntu yarize arangije amashuri za university ndetse ari yongeza ariko waje kumubaza ico yigiye ugasanga na nta cyo just ni bitabo byafite mu mpanga
nangwa se ugasanga abana banarangije ngo mashuri banafite nibyo bigiye kubera bakuze nta kintu kibarimo bakuru ko biboneye bakura just kwisanga gutyo nta bintu bazi nta mateka n'ukurya bakaryama ugasanga n'ufite ico yigiye ararangije araje arica just icaranye bitabo nuko nta kundi ntazi ngara hera he ntazi ngara nta bintu azi you understand what I'm saying so impamvu rero ndi kuvuga ngo ababyeyi nabo bafite mu ruhare runini y'umuntu atazi yava ntamenyaga iyo ari kuja iyo ni imigani numvaga abazeyi bari guca to wawe utazi iyo uvuye ngo uramenye iyo ukwerekeza kuko iyo uvuye ufite kuhamenya kuko uzi ibiriyo uzi n'ibyo usizeye ariko iyo uri kuja ntabwo uzi ibiriyo nta n'ubwo uzi ngo ni ibiki ntahuzi uhamenyaga wagezeyo none niba utazi iyo uvuye uzamenya ute iyo uri kuja so kimwe mu bintu twarakinze ni ibintu amateka amateka ugasanga umwana uraho ntawuzi sokuru bari kukubwira ngo sokuru wawe yarapfuye ariko ntawuzi uburwayi bwamwishe ntabakubye uburwayi bwamwishe wenda kugira ngo nawe symptoms nuzumva symptoms nangwa si ibimenyetso bigiye guhana n'uburwayi bwishe sokuru wawe umenye ngo buno burwayi nibwo ndwaye bumwe ubwirinde hakiri kare ibyo ntabyo uzi tabuguza amatongo hosko y'inangwa nyoko nangwa nde yaguye just kwisangaho ukibwa urugakura mu bigare nta nama ntaki so nje impamvu navuze ibyo bintu ugiye kureba generation cha niyo iriho buno ariko hari abana batazi wabo umwana gakura azingi wabo ni Uganda Tanzania Kenya America Sweden ariko akabazi kari mu Kongomani just nationality ni mu Kongomani amo Congolese ariko ntawuza amateka ga Kongo ntawuzi ni ibiki biri muri Kongo ntawuzi ngo Kongo ifite indimi zingahe ntawuzi ngo Kongo ari mu bwoko bungana iki ntawuzi ngo Kongo habayi iki minerals ziri muri Kongo ni iki niki just icuzi ni Kongo kandi ho nabikurenganye none niba uvukiye n'ugakurira hano Basko na basogo kuru bakaba tarabikubwiye batarakubwiye Kongo ni igihugu cyacu gikora gutya habaye bino yemwe impamvu turi hano ni impamvu wenda sitwaje nakuzanye gukore bino you understand uzi ibintu byo ndi kuvuga cyeka namwe ibyo ndi kuvuga mu kubyumva you understand so rero bamwe iyo ngorane dukura tuyifite noneho urukujura reba ugasanga abaze amateka igiye kiri kugera bakinyuriro bakagenda kuko ugiye kureba umuntu ufite imyaka 33 cyo yakuriye muri Kongo none ibaze niba umwana ngeze mu 34 atarakuriye mu gihugu ce none hakaba ari kubyara urukumva ibyo bintu biri kuja he cyo nokuvuga generation z'amateka ga Kongo yose iri kugendira tambuka iragendira iranyuraho tugiye kuzaba nkabano bano beni wacu baje bakazanwa mu bihugu byo hanze nangwa si bakazwa bakaza mu buretwa noneho we akabazi ngo I'm black which means I'm African that's all you understand what I'm saying so icyo navuga dufite kwigisha abana bakamenya iyo bavuye n'umwana kigazi ngo ndi gukorera hano nzasubira hano ho navuye ndi gukora guno mushinga dufite abana bize ibintu bitandukanye harabize ubuvuzi harabize businesses harabize harabakurikiranaga ibya politics harabakurikiranaga muri ba dufite abana bize kandi bafite ubumenyi mu bintu icyo babuze ni amateka you understand kwiga amateka mu shuri kuja mu mashuri ntabwo bazakwigisha ngo Kongo ngo habaye bino hariyo bino bakwigishaga mu mashuri ibindi bintu bidahwanye n'amateka gawe amateka ubigishwaga na basogukuru kuba umuntu yarize ntubivuze ngafite amateka g'igihugu ce ufite kugamwigira ukagamwigisha ukamunyuriramo ku muntu ugazi wakuriyeyo nk'umubyeyi wakuriyeyo you understand so let me give you one example hari abantu bavuga ngo ntodushoboye gute twasohorwa n'iki kubura bamwe nto tuzi we don't know nto tuzi cyo gukora nto tuzi ho guhera we don't know nothing so reka mba umufano you fite nk'inzibiri
zose imwe ugashira mitara rimwe iyindi kuzuza amamatara matadowa nangwa tugite lamps nangwa si ibimurika amatoroshi iki noneho yanzimwe iri mitara rimwe ifite umuntu uracana switch aga switching a switch iryo tara rikaka of course iryo iyo nzira gira umwangaza gusumbya yanzu irimo amatara menshi kandi ari mazima kandi masha kandi gari well wired ariko gadafite umuntu wo guswitching iki switch ngamatara gake iyo nzira ba mu mwijima ariko nzifite itara rimwe iraba mu mucu kandi abantu bose baramenya kiryo iyo nzu irimo amatara ariko bitavuze ngisumbye iki iyo yindi ifite menshi ariko yabuze umuntu wo guswitchinga switch kwanga amatara gake. We have a lot of people here, dufite abana bize, dufite abana bashoboye, nutariza afite ico ashoboye, nutariza afite ico yamara. Yino se higeze ntabwo ari ukuvuga ngo yino se ikeneye ubumenyi igihe cyo turimo ntari igihe cyo kuvuga ngo nje ntonize ngo weho warize. No, buno isi higeze ni umuntu guhaguruka, buri muntu afite ica afite, buri muntu azi ngo afite icazi akakibwira mugenzi we gutyo. Hari umuntu nabonye yanditse comment, hari umuntu nabonye yanditse akantu ku Facebook aravuga ngo irimbukiro ntabwo ari irimbukiro rizajemo abandi bafite ibyaha batizera Imana, ahubwo n'abandi bafite ico bazi bafite ububasha bwo kuba barenganura bari mu mubabaro nanga kwigisha bari mu byago nanga mu bindi mu zindi ngorane bakabazivamo ariko akihorera agaceceka ubona wirimbukiro riramutegereje. Buri muntu wese uzinga afite ico yashira itafari kuri mugenzi we akubaka mugenzi we akagira ico yakora kwanga ubuzima buhinduke ariko ukaba wicecekeye nawe irimbukiro rirakurinze kuko ico ufite ntabwo uri kugitanga nkuko gikwiriye ahubwo waragicecekeye uracihorera. Guys, let's wake up. Ico umuntu azi akibwire mugenzi we, nibuzi kugubita umusumari mu giti ntibugondame teri giriyo tekinika mugenzi wawe nawe n'umwubatsi ndi kuyango mu rukumbi byo ndi kumenyesha. Let's wake up and dutangire twikurakuranye, dutangire twikurakuranye ibyo twize tubikoreshe. Unfortunately ugusanga umuntu yarize ariko wasangira n'ibyari gukora ugasanga ntaho biri guhurira n'ibyo yize yabuze ukuntu. Noneho hariho benshi bavugaga ngo ntuza yarize ngo ariko ngo nubwo ari mwabiranga afite indi gahunda, noneho tukamurindira gahunda nawe akarinda gutambuka twe turinze ngo ubwo afite gahunda afite side B afite ukuntu ari kujana ibintu na wakarinda gutambuka generation yindi kaza na ikatambuka n'indi kaza ta tuzahora muri ibyo bintu ndo tuzahora muri ibyo bifite guhaguruka niba ari ukurya tukarya bikeya ahandi tugasevingira ahazaza. So we need to know, dufite kumenya ibintu byinshi kabana bavutse bavuye muri Congo bagakura mu bindi bihugu. We need to know more about our country kandi tukazabimenyeshwa namwe babyeyi ababye ndacabariho. Nubwo hariho ama comment nze ngo abarubyiruko dufite guhaguruka, of course dufite guhaguruka, but in which way urahaguruka urukuja he? You understand what I'm saying? Kuko ntaho wavuga ngo uhaguruke ngaho batangiye kuvuga ngo yabimukira ngo nimwe muri kuzana ibibazo abakurikiranaga ama televiziyo murabibonaga president kifataga avuga ngo USA nangwa igihugu runaka ngo barimo ngo nabimukira ngo bazanaga bavuye mu mapirizo ngo bakoze ibyaha bikomeye ngo bakakora iki ngaho batangiye kuvuga ngo batangiye kurya imbwa ni pusi n'ibiki. Guys, we need to do something. Niba uri uwo kubaka ukubaka mu gihugu cyawe ariko uzi ngo kirihe, niba uwo gufasha imfubyi ukazifasha zo mu gihugu cyawe, niba uri uwo gusapotinga ibyo ntazi ugasapotinga, niba hari ikintu ufite cyo ukaba wana. Guys, reka duhaguruke ariko turabifashwamo n'ababyeyi, mutangire muhaguruke mutange inyigisho ku rubyiruko. Kwigisha abana ushobora gukoresha social media ugashaka gahunda nanga programme yo kwiga ibya kera ibyanyuzeho karahanyuze ugatangira abana bigiraga mu migani, abana bakigira mu migani ugasanga sokuru ari guca imigani, waba ufite ubwenge akagira icyo yatoramo, waba udafite nawe akagenda akazagitora ikindi gihe. So guys, that's in shock wango nkoreye no short video
then reka tuzongere tubone n'ikindi gihe umuntu afite akanya gahagije. Right now nendi ku kazi niyo mpamvu mubonye banyakuye ngo I'm ready to go. Yeah guys, see you. Reka buri muntu commenting ibyo yumva nangwa ibyo ari gutekereza. Ibitekerezo byanjye ntobikuyeho ibitekerezo byawe kandi ibyo ntekereza ndahibyo gutekereza. Let's all share our ideas nibiturimo. God bless you.